nkuzi neza n'ibintu yagufasha adashaka umwana bijyamo byose ikintu maze kora nuko ushaka guhangana nanjye nta kuntu ntakugize mana wakoze ubusompo ndakubabarira ariko bikomeje kugaragaza ko kiri gushyigikiye Tracy koya I don't know ntagaruka kuvuga no kumushyigikira yuzi ko maze kwibona ko unyebera wari ugamije wari ubigami ubuntu wabikoze ubishaka oya Tracy aho kuko biriwaho bibye gute ni gute banshinje umva barashaka ko duserera kuko ntago mbashyigikiye kuko bakubwa ngiye ndabazi ninjyarya anita ngiye gukora ngiye gushaka umuntu ankore iperereza nibigufata nzakwira sirisasu ryo mu mutwe bareka nje kureba Peter utagira ngo nge nzakubabari ibi ntago nabyemera kureba Peter mu biganire mu bigaragara bira bintu birimo akagambane roba ntubyihangane ntubereke gutyo bira bintu birimo akagambane anita rebye gende ngare byagarukiye none ngagiye kureba Peter bira bintu bimaka gambane anita rebye gende ngare byagarukiye none ngagiye kureba Peter mureke ari kumureke kandi Peter niyo maze iminsi ari gusirira inganga hari mureke biriya nta masaha 28 ntamenya makuru yabyo rekanze muze dusubire mu nzu ari kuko byagenda kose ngwino ngwino gahoro gahoro oya robo nakubwiye uyu muze uranukira rwose ntacyo nakuzana ari kuko byagenda kose ndabikurikirana ijana kurindi Okay. Nese umuko ni gute umuko umuntu aba afite umukobwa ntamusura ajya kumusura Ariko uziko siko wire urireka bona ufite ubwenge burenze Twese iki gitekerezo ni kiza nke naganirije mugabo amubwira yuko nubundi ubuyobozi niko babigenza iyo babona urugo biri kwanga mbere yuko divorce iboneka cyangwa se bashona kwicana umwe ababishije undi abamuhaye umwana umwe ababishije Ni wowe ufite ahantu ho kujya gusura papa wawe kene aragukira ariko papa wawe ari mu bibazo akeneye umuntu mu muwa wawe wagi wanyu se ukababwira ko igitumye bahora gura ariko rwo bitaga hanyuma se biragenda gute birage wabaho gute ngiye wowe kuko umeze gutyo nguna ndekwe wapfa ntuzanishuke wowe ntuzanishuke Tracy zahira fugisha ukuri ubu ngubu mbukuraze ko ukuraza gerageza ariko kwisi kugira ubwibone bunakabije gerageze ese undi wafashe ibyo ukagenduka rakora Tracy agira icyaha waji hari kindi se bikitari uburaya wahita ujyamo nta kindi ni iki kindi Tracy menya yuko iwanya amafaranga yashize aho kuvuga ati senga ayo mafaranga warayariye niyo yagutunze niyo yakubyibuye ibyo ntabwo nabi ariko urarenze none se mbihakane narayakubise pe sukubeshya ariko uretse gaturetse gaturetse uretse oya nako tuvuganire hanze Mwana tuvuganira kandi hanze ari kugira kwigere iki? Ako se Tracy. Uburenganzira ufite kuri muri inzu nibwo. Mamagare, mamagare Christian. Muhamagare. Aze akujugunye hanze. Muhamagare. Hakuzwa. Ndeka bana reka tworoshye ibintu. Ndikurota nabi. Tracy, okay ngareka tudureka twumvikane. Ndi kugira inzu zimbipe uri kuza kuntera ibyuma. Ngiye pe ndi kubona ushaka kunyica kuko ufite ikintu bita ishyari. Ishyari ry'iki? Usinzi ishyari niba ari biterambere ryanjye ntabyo nzi. Aho ufite ikibazo? Sinzi. Niba rero uri kuryama ukabona ko Tracy azakwica. Ukafite ubwo bwo Tracy yakwica. Bakira ugende ko ufite ikibazo. Ntabwo Tracy ufite ikibazo. Tracy. Umwana wanjye agiye kuboneka. Cyo ni ndabizi ko. Umwana wanjye agiye kuboneka. Ako se ibyo bibi kwigira nk'agapupe ni ibiki wabaye umuntu muzima. Uwo mwana sigera aboneka. Kandi kimwe rusha gutunze. Uko uwo mwana yabonetse nakanga kajya ntwaye nahagere. Ibyo wisetsa byose. Uwo mugabo ugufuka reka maze kugira umugabo ugufuka rero ubu mbishaka nahamagara inzego zibanze abaturage bine ha bose bazi ko watunze umwana n'akabura bamenyesha ko umwana yabuze uwo wita umuyobozi wawe akaba yaraguhishiriye kandi umwana ahari kandi byo ni niwe umufite umwana ari he reka nkubwire watuma niwo mwana nagira hano gutya nkakubitana nawe nafumiza ngo ijya nkutamuhoye nanjye nabonye Robert amamagara ambwira ko ingo k'ibintu byabuze
aho kugira ngo amamagare nuko nimero yawe yayihamaga kumvira compose kamamagara mbaza se uri hehe aka kintu byibwe gusa ikintu kimbabaje kandi umva ikintu kiri kumbabaza bara bakuga bose ibintu babinchize ku mutwe ngo ninge babyibye urumva bara bakuga ntacyo batakora nge ikintu cyantangaje nuko nta kintu nakimye basize muri saro icyitwa cyose kiba muri saro bakikoreye namasorori meza ya imva ibi ibi ntago mbyumva ubwo se ruba taramfata ute natagira umutima ukomeye akemera kuko ndabiza akarimi k'abagore umva kameze nk'inkota ityaje rero nimo ndi imagine ukuntu ruba tari bumfate kuko aronange na kuko ngende ukunze nge mfite nge so kwiba reka nze kugira nge ibintu sindi mubyihanganira pe singe kukubeshya ruba ndabiza ari kubinchinje ariko ntago nshobora kubyemera umva ni gute koko akubwe ni barabeshya ndabakora akantu ndahemukira umwe kuri umwe ngena ngo umuntu umbeshya mu buzima bwanjye bari batwaye ndabizi kubera ko bari ntacyo batakora ibaza ariko umukobwa wifashe aga akiyambika ibitambara ngo aratwite akaza guteka imitwe kwa Robert mama mama ntabwo bagira bise nabantu bihaze rero kuvuga ngo aratwara ibintu n'abantu akusimbara ubwo nyundi kwibaza ubugome bafite n'ibintu barimo bagamije iki amafaranga yabakunya maso uburyo batatinya n'ubupfu shakumva mubwire nubwo Robert namuhemukiye sibyo ariko noneho ibintu ari kunkurira byo inzu yambaye ubusa umva birakabije nge byandenze urubwenge ni gute umuntu umuzi mureba nge mugore we namubwira ati kana kamusuzume gukana musuzuma ntaga twitereka umva sinzi yabaye mumye umva nge Robert ndamureba yabaye mumye cyangwa wagira ngo ntaga rero Robert nze umva uko reka mubwire yanga utareka tuyishyire mu bikorwa pratique tushye mu bikorwa teretu ya mwana impano zose uzamuha inje uzaziguha hari ikibazo ufite ngeze ngo impano zose ziri ku mutwe wanjye okay uzajya uzuma igitekerezo umbwira ati tumuhe iki ngiye gukora narebe ni ushaka abasore ni mwigoma muzi impano muheza bakora narebe ndabyemeye ngiye kukaryoshya ryoshya nkaryoshye natake nicaye bazi ko ubwiza gafite katagira bicaye bazi ko bafatishije bazi ko bagiye guteka umutwe nabo amugona shoha ndamutaka mubwiye tufite ubwiza ka ntabwo habe namba rupatira amubwiye ibintu wikururiye hano aracyanjije shari ngo ni shari rubati abaye mumye kuko fi oya wakundi bamurenganye umugabo wawe afite ifemba ry'umwana rero nakuna tashimikarito mu maso umva mureke azavumbura ukuri azansaba imbabazi akose nge naza gutekerezo naza gutera indi nda ukayitera Robert Oh, wumva ucaka? Nawe hari none uje ku. Kuba wumva ucaka tsuye nyuma ngo honde? Ucaka nze ngushaka se mwiki wowe nawe. Se ba. Eh, roba muri aho. Ni mezi minsi myinshi. Se ko wabuze. Twara kuvuza hano hose, twara kuvuze. Kase ntabwo kaba koroshya ariko nani wiheruka gahanga. Uje ngenda haza gusa ntubuhari. Ngenda hajya yakora wowe ntubuhari. Imeze bite se? Turaho bisanzwe nyine tu. Cyane kuri warabuze cyane pe. Akazi yarije mbana ko ni. No na nimero yawe narayitse. Ntibanayitse. Nkipa nayo yagiye ku savinga sinibuka narayibuze. Narabuyibuze ndakubura. Yewe nibirebere. Yewe nibirebere. Sero ko uyu mukobwa muraziranye? Uyu nguye muraziranye? Iki gikobwa ni kimwe nakubwiraga kigeze kunterura kikanta hanze igihe usanga bandaje hanze. Ni uyu mukobwa nanita bantoye bantu hanze. Uyu nguyu reka ari kumukobwa ari uyu yari tonda afa byose bibaho
ahubwo roba tutarajya kure umukobwa wawe niba nakinyapfura gira utakimwigisha kuko ubutaniyongera kunyita igikobwa ahubwo suri n'igikobwa ko nta uri cyo nta kamikazi cyo ubaho uyu muntu arakuta iyo bahatinyapfura zicyo arandu tari kubonye ibintu yankoreye wowe n'umugore wawe cyaka iyi ni shitani ureba yihagarariye akoroba bundi kagubaze ni gutumbyangiza indaya zibaha indaya ni wowe wa mugore udashaka kunuka ndakubiyamye nimba uri umugore ndagukubita kamikazi nyumva ceceka ntago nshaka induru niba ari cyo mwapfubira cyo mukagira icyo mupfa ntago ibyo ngibyo ari byanga nta mpamvu yo kwivugira ceceka nuri sha makuru yawe bimeze bari bandutsanuye ruba kubizi ko wajya kungira ngo ikibazo kiwajyanye nani ntankaza nkamuganiza uwe byagenze ku buryo umuze na hinda ya murugo twese ntagari ndaya hari ikibazo cyabayeho uretse ko Anita undi aramubwiye ngo twumvikane dukimbuye ikibazo arabyanga urabizi ko ageze kumbwira ngo yasunitse umukobwa rutwite ariko urakubwa nasanze adatwite nta ndafite ngera arabyibo nawe wabaye Anita niko ani kubera inshuti na Anita nawe yagushyizamo bya bitekerezo bye narabitekereza ntakizemo aratwite zarabinyibwiriza inshinzi uko arebyiri ngo guki umugore ni muzima ngubana warasaze yenda ndakuzibura wakabwe akava maso ubu ni wasaza nibyarangiye kamikazi nako ndani wasangarwa yitoromaka yitugwarira nako ndani ndaguseseka muri ramwo dore ko wanakwirwamo bitagoranye aho bikore kamikazi sinshaka indi ruceceka bishaka kuneza ibazo nifite nibindi ukorewe nubashye tesi ahantu mana yange twowe nibibazo ahangabo nashyushye umutwe byanyubiye Abantu Anita niba ari igiki niba ari Anita ariko ari ibintu arimo gukora bizamugaruka ibiki sa ntabwo twibwe uko muri sa nakintu kimwe gihari ya televiziyo ya firigo nshyashya intebe nakintu cyose kuri kuvuga ngo Anita naye gukora niwe wabyibye Anita we yagiye nge aho ngaruki muhamagaye telefone nde yibura kugeza igihe yazi mpamagarura mubyara we Peter ndamubaza nese ibintu byabaye urabizi sanga Peter nta kintu kimwe abizi bigaragara kwa Anita ari roba turekire nukarengere nawe ubuse Anita aza kwigiba ahubwo umwe wakikinze muri zino ndaya zibaha kere araryamye aryamishije umwana eh uvuze ngo bakunzi ba filime nyarwanda umva ko warebye nyinshi iyo nagahebuzo amarira ya Lydia Muramukazi wa Lydia ntamukunda arashaka kumwirukana byakomeye ntakazi ubu ni wowe mukobwa w'igitangaza nabone ubaho ntakazi fatwa bese uranyirukana nge heze sohoka sohoka mvira mu rugo musaza wa Linda ari we Felix we ntaga bishaka ari kwiya mu mugore we ari ku mugore ntabyumva cungu munwa wawe ahubwo reka nkubwire Listen to me carefully. I give you last warning. Ariko narumwe. Ako umva sinca kumva ngo nakwisa umugore wanje. Nkuziza amaraso yanje. Kurundi ruhande bienfait ni umukongomani ufite amafaranga afite ibirombe muri Congo nukwirwa sambanya abakobwa none karabaye arashaka na Linda ariko ngo amugire umugore. So witonde. Isera bigeraho. Zaina na Linda byo birarangira bite kadashaka yuko umwana we amwikoza kurikirana ifilme iri guca kuri YouTube channel yitwa The Same Blood TV manuka gatoya urayitwibona kuko akakanya tuvugana yahageze aranga okay nao kitaka neza kutafutia kusaisa hapana siwezi fanya vile vitu sasa namulipa ndio namulipa sasa nafanya kazi Ametumika na posha pata na posha poke